without the origin that I've got in Manania, Manaya to Nia. Ure, Ure, Gawa, Nami, the Wabu, yes, Ugarika, when Yami, Wanya, the Wabu, yes, Nujiritanjiri, and Ujirani, and so, me walk on me, with the Kimanaya. Na witamuzu kwa mijenza rafu katimana niya, mana ya tunia. Ubure ure mkawa ngami na wabu heza, ubukarika we mngami wanya na wabu heza. Nujiri tanjiri ya nujira ni hereso, miwa uko meye uite kimana ya nje. Ndavuga bukomera kuite kimana ya nje. Ndavugabu komera kuite kimana yanje iyo ngeze mu ntambara uwo mwamara ntambara kandi iteka ryose njya guterwa yiteguye uwo mwami ngiyaha ndavugabu komera kuite kimana yanje ndavugabu komera kuite kimana yanje iyo ngeze mu ntambara uwo mwamara ntambara kandi iteka ryose njya guterwa yiteguye uwo mwami ngiyaha Ndawitabuzu kwa vijenza rafu kati mana niya, mana ya tunia. Ure ure mkawa ngami na wabu yesa, ubukarika we mngami wanya na wabu yesa. Nujiri tanjiri na nujira ni hereso, miwa uko meye uite kimana ya nje. Ndawitabuzu kwa vijenza rafu kati mana niya, mana ya tunia. Ure ure mkawa ngami na wabu yesa, ubukarika we mngami wanya na wabu yesa. Nujiri tanjiri na nujira ni hereso, miwa uko meye uite kimana ya nje. Yafashe ingabo za Farawo n'amagare ye yose abiroha mu nyanja yicecekeye yabikoreye ngo agaragariza amahanga ko ari Imana ikomeye kandi nibyo koko iyo Mana irakomeye iyo Mana niyaha Yafashe ingabo za Farawo n'amagare ye yose abiroha mu nyanja yicecekeye yabikoreye ngo agaragariza amahanga ko ari Imana ikomeye kandi nibyo koko iyo Mana irakomeye iyo Mana niyaha Dawidi abuze uko abigenza aravuga ati Mana niya Mana yacu niya ure ure bwawe mwami na wabu yeza ubugarika we mwami wanya na wabu yeza nugira itangirira nugira niherezo niwo ukomeye uwiteka imana yanjye Dawidi abuze uko abigenza aravuga ati Mana niya Mana yacu niya ure ure bwawe mwami na wabu yeza ubugarika we mwami wanya na wabu yeza nugira itangirira nugira niherezo niwo ukomeye uwiteka imana yanjye Hallelujah, hallelujah. Nanjunganje ndavuka uburyo Mana ariya yabanye na Gideyoni ari mu ntambara Gideyoni ntiyatsindiwe nuko yari mwiza Gideyoni ntiyatsindiwe n'ingabo ze yarebaga ahubwo we yatsindiwe ni Mana yo mu ijuru iyo Mana niyaha Nanjunganje ndavuka uburyo Mana ariya yabanye na Gideyoni ari mu ntambara Gideyoni ntiyatsindiwe nuko yari mwiza Gideyoni ntiyatsindiwe n'ingabo ze yarebaga ahubwo we yatsindiwe ni Mana yo mu ijuru iyo Mana niyaha Dawidi abuze uko abigenza aravuga ati Mana niyaha
mana yacu niya uburebure bwawe mwami na wa muyeza ubugari bwawe mwami wanjye na wa muyeza ugira itangirira ntugira n'iherezo ni wowe ukomeye Uwiteka Imana yanjye Dawidi abuze uko abigenza aravuga ati mana niya mana yacu niya uburebure bwawe mwami na wa muyeza ubugari bwawe mwami wanjye na wa muyeza ntugira itangirira ntugira n'iherezo ni wowe ukomeye Uwiteka Imana yanjye Dawidi abuze uko abigenza aravuga ati mana niya mana yacu niya uburebure bwawe mwami na wa muyeza ubugari bwawe mwami wanjye na wa muyeza ntugira itangirira ntugira n'iherezo ni wowe ukomeye Uwiteka Imana yanjye Imana ishimwe Imana ishimwe Imana yacu irakomeye Imana ihabwa icyubahiro tubahaye ikaze rero kuri mutu Imana Ronere TV mwabibonye ko turi kumwe no umukozi w'Imana Gonzague n'umuhanzi akaba ari n'umuvugabutumwa byose ibyo Imana imushoboze arabikora uyu munsi rero turi kumwe tugiye kuganira reka atangire abibwira hanyuma kugira ngo dukomeze tuganira murakoze kubibwira nyine uburebure bwawe mwami na wa buyeza ubugari bwawe mwami wanjye na wa buyeza ngira itangiriro ntugira n'iherezo ni wowe ukomeye Uwiteka Imana yanjye nitwa Abingenzi Gonzague ndi umukristo mu itorero rya ADEPR Pentecote ndi umugabo mfite umugore n'abana batatu Imana ishigisha kubana nawe Amen yenda kuvugisha rero abadukurikiye bumva Gonzague harimo abantu bakuze n'abatakuzi cyo kuri iriya ndirimbo itumye bakwibuka ariko hari n'izindi nyinshi bazi niyo mpamvu tugira ngo tuganireho gakeya kugira ngo ubwo uraburi kubibwiriramo neza nyine hanyuma rero Gonzague ubwo yabibwiye n'umuririmbyi Gonzague rero kuririmba ubwo mwabitangiye ryari mugiye kubwira abadukurikiranye mwatangiye ryari mufite volume zingahe kugeza uyu munsi bo murakoze no kuvuga ngo njyewe Gonzague ndi umuririmbyi watangiye kuririmba mu mwaka w'ibihumbi bibiri na kabiri ariko ndirimba mu makorali ni ukuva 95 indirimbo ya mbere rero nakoze gatuma nzamuka mbese gatuma menyekana nk'umuhanzi ni indirimbo yitumaze kuririmba Dawidi abuze uko abigenza iyi ndirimbo nayanditse aho ngaho bibiri na kabiri aho ngaho niho yatangiye kujya igendagenda mu makorali ikagendagenda mu banyeshuri ikagenda ahantu hatandukanye hari n'aho bantumiraga najya kuririmba nkasanga bayirepesa kuko iyi ndirimbo yaririmbwe niririmba nta ngoma nyiririmba ku ngoma nyiririmba kuri diskete nyiririmba kuri piano nyiririmba nta n'ingoma nta kintu na kimwe mbese ni indirimbo yahagurukanye amavuta akomeye cyane kuko njye niswe umuhanzi ntaranamenye umuhanzi icyo ari cyo hari igihe bananyakiraga ku ruhimbi nicaye bakavuga ngo twakire umuhanzi nkagira ngo n'undi bahamagaye noneho nkumva bari kumbwira bati erega niwe bahamagaye ni umuhanzi ni njyewe nuko mwaguruka nkajya kuririmba nayo ubwo hari aho ngaho ni muri 2003 2004 yego iyo ndirimbo niyo yitiriwe volume ya mbere oya iyo yitiriwe volume ya mbere ni indirimbo yitwa ngo nari ku wandi ni indirimbo ifite amateka akomeye cyane umuntu atabasha kurondora ubundi iyo Imana ijya iza kudukunda igize icyo ishingiraho wenda kuri za kavukire igihagararo amashuri ubutunzi agasura nta kintu na kimwe twari kuzibonera ariko dushingiye n'ubuzima bwinshi abantu baba baranyuzemo bahura na byinshi bahura na benshi bakatuganiriza umuntu wese akajya kuvuga uko abyumva cyangwa se akakubwira uko abishaka
ibyo byose byagiye bituma tugenda twandika izi ndirimbo niho nakuye iri rivuga ngo nari kuwanda ndirimbo abantu bagiye bakunda y'ikinyarwanda iyo Yesu aza mwiza kazareba uburanga kareba ubutunza kareba ibigango nge nari kuwanda shimwa gitare kuko utarebye kuri ibyo nanjye umunyago wawe nzahora gushima yaradukunze itarebye akarere itarebye ku moko ngo ireba uwavutse n'agaciro ko mu isi biramwiriye twese biradukwiye guhora tuyishima ubona twe bagenzi turi ubwoko bw'imana amena ibarishi rero iyo ndirimbo niyo nayo na nitiriye arubumu ya mbere kuri arubumu ya mbere isa nkaho yakunzwe yose hariho iyo ndirimbo ivuga ngo nari kuwande hakabaho iyi ngiyi ivuga ngo Dawidi azi uko abigenza hakabaho iyi ngiyi ivuga ngo umuntu utuye umubiri iwacu sina mubiri ubyumve nzagusiga ego hakabaho n'iriya siko bizahora dusogongeje ariko kubirura urugendo rugiye kundushya kandi nkigenda nivuga ngo iyo album yose isa nkaho yakunzwe kuko haje imbaraga z'umuriro cyane album ya kabiri nayo iza nayo yungamo izifite umuriro mwinshi cyane izihagarariwe n'indirimbo yitwa ngo ihemere ko bitugeraho ije yemera ko bitugeraho ije yemera ko byose bitugeraho ije yemera ko byose bitugeraho ije yemera ko umunamara igihe kinini mu ntambara akamara igihe kinini mu mpinga z'imisozi agangayika akavunika ije yemera ko byose bigira bite bitugeraho ije yemera ko byose bitugeraho iyo ndirimbo nayiza kuri arubumu ya kabiri irakundwa irakundwa mbese ni ukuvuga ngo nyuma hakurikiraho izindi nagiye ndirimba izindi mbivuga ngo ntukibagirwe uratinya iki uyu munsi nkaba ngeze ku ndirimbo ivuga ngo niwe wenyine n'izi ndirimbo zo mu gitabo narimbye mu minsi ishize mbonye umukiza indirimbo ya 2,246 mbonye umukiza mwiza ni Yesu Kirisito igorogota ku giti igorogota ku giti niwe Yesu yabambwe yabambiwe kugira ngo tubone kudapfa Gonzage rero mu ruhando rw'abaririmbyi nguko Gonzage nubwo ni izina ruraririmbye mu ndirimbo maze kuririmba ntabwo ndamenya umubare wazo ko nabaza amalubumu mbare ya mbere mbare n'iya kabiri ariko nyuma ndakomeza ndaririmba ibyo kubara amalubumu narabyihoreye kuko indirimbo mfite ziri mu ndimi za mirongo ntabwo ziri hafi ahangaha gusa kuri cano yanjye ku bantu bashobora kugeraho ni duke turiho ni duke turiho nashyizeho indirimbo nkeya nyinashyiraho imwe imwe nkashyiraho nkeya iyo wanditse ab'ingenzi Gonzage uba ugeze kuri cano yanjye ugeze kuri YouTube ubwo rero ni izo ngizo ziriho cyo kandi n'izindi bari kugera bambwira bati kudashyiraho iyi ntindaje nyishyireho kudashyiraho no ariko zose nzajya nzishyiraho nzishyireho kuko byose niho nabonye niho ivuga butumwa turi gucisha ku bakunda Imana byose bifatanyiriza hamwe kuko ariko siba no gukunda Imana izi ndiri imbere ga hari n'abantu baba bataranakizwa agira gutya yakumva akaririmbo wenda niba yashwanye n'umugabo cyangwa yashwanye n'umugore yakumva ko ije yemera ko bitugeraho agahitamo babarira agahitamo babarira akavuga ati njyewe nshingiye ukuntu numvise umuririmbyi aririmbye akavuga ngo Imana ijya yemera ko umugore ashobora kugutuka waramukoye yawe ikabyemera ko umugabo yagutuka yaragukuye iwanyu akaguseka urufishi apfu ndamubabariye ugahita ubabara ukimara kumva ko ijya yemera ko bitugeraho rero ntabwo ari kuvuga ngo nawe urukundo gusa ahubwo n'abandi batizera Imana iyo bagize gutya bakumva izo ndirimbo hari ikintu zibigisha pe gusa ndashima Imana mbonye umwanya wo gushimira Imana no gushimira abantu bose bajya badukurikira kuri izi ndirimbo hari abantu bagiye bamamagara kambwira bati njyewe narakejejwe kubw'iyi ndirimbo iyi ndirimbo y'umuntu utuye mu mubiri
yabwirije abantu ubutumwa ku buryo na n'uyu munsi hari abantu bamaze kumamagara barenze bane bambwira bati niwe Gonzage ni njyewe ati nakijwe kubwira indirimbo yawe nkavuga nti Imana ihabwe icyubahiro nibyo rero ntibyantera kwishyira hejuru ngo nihimbaze ariko ndashima Imana ko Imana yampaye iyo ndirimbo ikaba ari kugenda ikora umurimo kandi indirimbo ikora umurimo kuva indirimbo nubwo Dawidi ariyo yabanje guhita ihitinga ariko umubiri ni nkayo zahangiwe rimwe kuko umubiri waje bibiri na wanditse bibiri ntangira kuririmba ariko ntawuha imbaraga bimwe bavuga ngo wabakirize namenya ko kera narazirimbaga ariko nkumva ni ibintu byanjye ni ibintu ntabwira abandi ni ibintu ntaha abantu kuko ni ibintu nkumva birabishye nyuma rero aho Imana imariye ku n'imbaraga ikabiha agaciro mpita mbona naratabitse itarano ubu tuvugana hari n'abandi bantu bafite itarano batabitse badashobora gushyira ahagaragara kubera kutabiha agaciro kandi nyamara bamutse babishyira ahagaragara wasanga byari bikenewe byabyara umusaruro urugero nk'ubu abantu bose bashaka kuririmba akaririmba nk'uko Leonira yaririmbye cyangwa se akaririmba nk'uko Gonzage yaririmbye kandi Gonzage twaramubonye na Leonira twaramubonye wowe ugashaka gutabika uburyo uririmba no ngwino nkawe uririmbe nkawe kuko ni ukenewe uko uhamagawe nashobora kutabyumvise neza nuvuga ngo niba hari Imana igushyizemo kuririmba nk'ubu dukeneye kubona abaririmbyi baririmba wenda nk'ubu twabonye abaririmbyi baririmba basirimba tubona abaririmba ari ikinyarwanda ikinyarwanda nyine ibi byo gushayaya tubona n'abaririmba sirowe tubona n'abyina rege ariko dukene n'abandi baririmba wenda n'urugero nk'umuntu urareba nigeze nabona indirimbo z'umuntu n'umunyamahanga bari kuririmba bakora ritime none mu gukora ritime haza umuntu akora kontereta aririmba kontereta y'ibindi abantu bari kuririmba abyina kontereta y'ibindi abantu bari kubyina uwakubwira iyo ndirimbo najyaga nyikurikirana nkeneye kureba ahandi hari kontereta bivuga iki ni ukuvuga ngo narahageraga nkago gukurikira nkareba ukuntu ari kubyina kontereta we rero hari abantu bajya bitinya akavuga ngo nta jwi ryiza afite ngo cyangwa aririmba kontereta zana kontereta yawe kuko niyo abantu bakeneye kuko Imana yaraguhamagaye ibizi kuririmba kontereta ariko nimbuga kontereta abantu bamwe ntabwo batumva ikinyarwanda bashobora ko batabyumva kutagendana n'umuziki yego ukaba utari kugendana n'umuziki nta manota uzi noneho abandi bari kugendera ku nota rya hejuru ugashaka kugendera hasi ibyo ni byo abantu bakeneye hari abakeneye kubireba hari n'abakeneye kubyumva kandi bakumva icyo uvuze rero wishaka kugendera ku ijwi ryiza kandi ntaryo ugire mbona karakari gaciyemo Gonzage rero ni umuhanzi ni umuririmbyi kandi ngoko ako ni nako kuko wahise ujyayo njya nkunda kubaza ngo ni ubuhe butumwa waha abahanzi bari guhaguruka muri iyi minsi ubwo babaye babwakiriye kuganira ubwo babaye babwakiriye abari guhamagaza bari kwiyumvamo umuhamagaro ariko bakitinya ubwo babaye bakiriye ubwo butumwa ko nta mpamvu yo kwitinya ahubwo uko bari guhamagarwa nibaza uko nguko Imana ibakoreshe gutyo kuko ibyo ngibyo ubwo buryo izabakoreshamo umwuka wayo wera aza biherekeza bibyara umusaruro Imana ishimwe hanyuma Gonzage rero mwamwumvise n'uyu nguyu yabigenze Gonzage waririmbye umubiri mu kanya uraza kuririmbira abadukurikiye kugira ngo nabo harimo abadukurikiye batarakira Kristo cyangwa batarumva uyu mubiri bari bumvira ahangaha ubwo rero mu kanya uraza kuturirimbira turaza wenda kuririmba kwa nayo kanosiyo gatoya ntabwo yose hari mu mayerino muyirangize ariko ubundi kuririmba ni inzira ndende ku rwego rwo gufasha abahanzi bacu cyangwa se abaririmbyi bacu bari kuza muri iyi minsi ndashima Imana kandi ndanezerewe ko hari abandi bahanzi bari guhaguruka bagomba kuza bakagira ikirenge mu cyacu cyangwa se bagacumburira aho wenda twebwe turi kwinjira mu gihe cyo gukura turi gukura ni ukuvuga ngo abo twatangira igihe kimwe basigaye nabo ni bakeya gusa natwe urabona turi kuririmba tukazanamo no gukura ariko ntarirarenga
gusa ikindi nagomba kuvuga hari indirimbo ziri kuririmbwa muri iminsi undi indirimbo iba nziza gute ukuvuga ngo hari ukuntu ujya kuvuga umva umuntu aravuze ngo kanaka yaririmbye indirimbo nziza n'undi ngo yaririmbye indirimbo nziza ese indirimbo iba nziza gute no kuvuga ngo indirimbo ndakangurira abaririmbyi gukora indirimbo nziza indirimbo tuzumva 2022 2040 kazakenerwa gakenerwa kongera gucurangwa 2050 nabwo abantu bagashobora kuyumva bagashaka kuyumva iyo ndirimbo ni indirimbo ikoze ite ni indirimbo nshaka kuvuga kuri ubu buryo hari indirimbo umuntu aririmba agashaka kuyirangiriza mu Rwanda ukaririmbira abanyarwanda gusa kurimbira abanyarwanda gusa kuko abanyarwanda turi abahinzi abanyarwanda turi ababoruzi abanyarwanda turi aba akabiri byuririmba gusa iki giye nuvuga ngo ivuga butumwa ryawe rizagarukira mu Rwanda numva nifuza ko abahanzi bacu dufite baririmbi indirimbo zirenga u Rwanda zigafata Tanzania zigafata mu bindi bihugu zikagera muri Amerika kawuka mu bitekerezo iyo ndirimbo ni indirimbo ikoze ni indirimbo yanditse idafite limite idafitani garki ego no yigeze waririmba kandi mbakeza ni iki gitumye ibisare gufata iyi ndirimbo ni indirimbo ushobora kuririmba cyangwa se n'undi wese ashobora kuririmba ukumva no hirya no hirya no hirya y'u Rwanda kwiheba kubayo yego umuntu abayo babaye abantu bihebye hakaba yabandi bantu ubona mbese bameze nk'abihebye ariko ni indirimbo abantu bazagira bakumva ku buryo n'ikindi gihaza abantu bihebye rero kuri iyi ndirimbo nicyo kimwe indirimbo nziza rero ni ukuvuga ngo igirwa nziza n'ibintu bitatu icya mbere kwandika ubuvanganzo umuziki ego n'imiririmbire uburyo uririmba iyo bavuze umuririmbyi rero n'imiririmbire hazamo na producer wayicuranze kuko hari ukuntu nanone tugira gutya wajya kubona ukabona umuntu yaranditse yandika neza bien ariko mu buryo ndirimo iyo tuvuga kwandika ni amagambo meza noneho yagera ku buryo bw'imiririmbire ijwi ukaribura ukabura n'umuntu wagize gute wayiririmbye kuvuga ati iyaba yahangaga kandika ariko akagira undi uririmba mbona no kubwira n'abanyarwanda ntuzishimira kumva ko undi yandika akanaririmba ngumve ko nawe uzandika ukaririmba hari ukuntu wabikora bikaba byiza ukandika ugaha umuririmbyi akaririmba kandi mwese mukamugwiza igikorwa cyiza cyane mbona noneho rero ku buryo bwo kwandika byo ni ibintu tugomba kuko hari amagambo menshi abantu bajya bakunda gukoresha ukumva ntabwo yagakwiye kuba ari mu ndirimbo wenda tubwira gospel kuko mu buryo bw'imyandikire ugomba kureba indirimbo ukareba ijambo ese iri jambo nindi ririmba ni abasore bangahe bazaryumva ese umusaza nafungura kuri indirimbo azantega amatwi nshingiye ku magambo nkoresheje ndirimba nshingiye ku kinyarwanda nkoresheje ndirimba abantu bakuze bo mu myaka 50 na 60 bazantega amatwi ese nibantega amatwi abana batoya bo ku myaka 30 bo ku myaka 20 na 16 bo bazantega amatwi ni byiza ko ukoresha ikinyarwanda abantu bo mu icyo cyiciro cyose ku buryo bazakumva nibwo buryo bwo kwandika noneho rero imyandikire akaba ari iyo ngiyo noneho nimicurangire bikagenda gutyo n'imirimbire bikagenda indirimbo yawe iza ni nziza kuba ifite imyandikire ifite ikinyarwanda none ifite no producer wayicuranze neza nimuka ku producer rero turavuga hari ukuntu rero umuntu agira gutya agakora indirimbo amagambo yagakoresheje ukumva yakagiye muri ritime ya zuke ariko kubera ko we ari umu akoresha kinyarwanda agashaka kuzana zuke mu kinyarwanda ibyo nabyo burya nabyo bikoye kugira gute kurebwa kandi abacuranzi rero n'abaririmbyi
ganiriyeho tubahayeho kubijyanye n'imiririmbire bene nk'ibyo yego umugisha rero ari bo dukurikiye mushaka kugera ikirenge mu cyacu mwabyumvise yese abaho umugisha turimo turagenda tugana ku musozo ubwo nzage n'uwacu azageza hano inshuro nyinshi tuganire atugezeho n'ijambo ry'imana aduhe n'ubuhamya byose arabifite n'uwacu rero reka aturirimbire umubiri hanyuma kugira ngo abadukurikiye bumve umubiri taza tutaza no kwibagirwa tugasoza utaririmbye umubiri yego indirimbo y'umuntu utuye umubiri ni indirimbo ifite amateka ntari bujye kurondora ariko ni indirimbo yigisha abakuru n'abato mbega umubiri w'amaganya wuzuye intambara n'imibabaro mbega umubiri we umuntu utuye mu mubiri araruhije imvugo ivuye mu mubiri no kwifuza kuwa mubiri biba mu muntu bikamubata kandi akumva ntacyo bimutwaye nyuma byamara kumugaruka akibuka ko yari ari mu mubiri umuntu utuye mu mubiri araruhije imvugo ivuye mu mubiri no kwifuza kuwa mubiri biba mu muntu bikamubata kandi akumva ntacyo bimutwaye nyuma byamara kumugaruka akibuka ko yari ari mu mubiri iwacu si no mu biro byumve nzagusiga nubwo tubeshya twe turabizi uzabora naragutijwe ngo nkorere imana genda mu biro udasigara yego hari abo muzasanga umubiri warabahindutse hari amata yabona ari nk'imbabare z'imbaho hari amata wagira ngo bakubisemo utunyundo imisatsi yaridefirije amaguru nka teni yarada n'umwuka ari uko burya nabo si uko babishakaga yaba wari ubizi yaba wabimenyaga mva mugenzi reka nkubwire ureke kwiyobagiza hari abasore hari abakobwa bari bambaye uwo mubiri bari bafite dogitora bari bafite ubushobozi urebye yemwe tunagenzuye ndanaho mwari muhuriye ariko nubwo bari bameze batyo bari bagiranye iwacu si no mu biro byumve nzagusiga nubwo utubeshya twe turabizi uzabora naragutijwe ngo nkorere imana genda mu biro udasigara iwacu si no mu biro byumve nzagusiga nubwo utubeshya twe turabizi uzabora naragutijwe ngo nkorere imana genda mu biro udasigara naragutijwe ngo nkorere imana genda mu biro udasigara naragutijwe ngo nkorere imana nagenda mu biro uzasigara ngaya rero indirimbo y'umuntu utuye umubiri ni uko imeze abantu bayikeneye gushaka kuyibona no kuyumva neza wandika umubiri kuri YouTube ikaba warayibonye ubwo rero ni ukuvuga ngo ku bantu bakeneye kudusaba iyindi nama cyangwa se ibitekerezo bakeneye kudusaba inama ni ukuvuga ngo waduhamagara kuri 0788 57 10 52 ukoresha Tigo ni 0 22 00 57 5 52 0 2 2 0 0 57 52 yes abaho umugisha umubiri uzasigara rero dusoreje ahangaha naho ubutaha ngo nzage n'uwacu azajya agaruke murakoze bye